ngo haye ikaze we mukunzi wa Sukura Roho hamwe na Gutaman Guta. Hari umugabo witwaga Nshuti yari yarahuye n'ibibazo byinshi mu buzima. Yatakaje akazi, inshuti zimwe zimutera umugongo, ndetse inzozi ze zatangiye kuzima buhoro buhoro. Buri gitondo yakangukaga yumva nta mpamvu yo gukomeza urugendo rw'ubuzima. Umunsi umwe yicaye wenyine munsi y'igiti kinini, areba amababi yumye yaguye hasi. Mu mutima we yibwira ati, nanjye ubwanjye meze nk'iki giti, ndi nk'aya mababi yumye, nta gaciro nyifite. Agitekereza ibyo, hashize akanya haza umusaza wari unyuzaho. Abonye Nshuti ababaye, aramubaza ati, musore, urabona aya mababi yaguye hasi? Nshuti aramusubiza ati, yego, ndabona yarapfuye kandi nta kamaro agifite. Umusaza aramwenyura, turibeshya, aya mababi niyo azabora ahinduka ifumbire, afashe igiti kongera kubaho no kwera imbuto nyinshi. Nshuti akibyumva acecekaho gato. Umusaza akomeza agira ati, hari ibihe dutekereza ko twarangije urugendo, hari ibihe twumva twatsinzwe, ariko kenshi ibyo twita iherezo n'iby'Imana cyangwa ubuzima biba birimo gutegura ngo bibe intangiriro nshya. Nshuti yumvise aya magambo amukora ku mutima. Kuva uwo munsi yatangiye guhindura imyumvire, kwibanda ku byo yatakaje, yatangiye gushimira ibyo yari agifite. Aho kureba inzitizi, yatangiye gushaka ibisubizo. Buhoro buhoro yagaruye icyizere. Nyuma y'imyaka mike yabaye umwe mu bantu bateraga abandi imbaraga. Iyo yabonaga umuntu wihebye, yamubwiraga ati, ntukibande ku mababi yaguye, reba imbuto zigiye kuvuka cyangwa imbuto zigiye kwera. Icyambere, emera ko ibibazo biri mu rugendo rw'ubuzima. Nta buzima butagira ibigeragezo. Ibibazo si ibimenyetso byo gutsindwa, ahubwo ni amahirwe yo gukura no gukomera. Irinde kugereranya ubuzima bwawe n'ubw'abandi. Buri muntu afite urugendo rwe. Kwigereranya n'abandi bituma utakaza amahoro yo mu mutima. Hitamo amagambo meza, amagambo ubwira umutima wawe buri munsi agena uko ubaho. Wibwira uti, ndashoboye, nzabigeraho, ibihe byiza biri imbere. Kubika inzika ni nko kunywa uburozi utegereje ko bwica undi muntu. Kubabarira ni impano wiha mbere yo kuyiha abandi. Niyo ibintu byaba bitagenze neza, shimira utuntu duto ufite. Gushimira byubaka ibyishimo n'amahoro mu mutima. Ubuzima butagira intego bumeze nk'ubwato butagira icyerekezo. Menya icyo ushaka kugeraho kandi ugikurikire. Dusoza, niba uri kumva aya magambo ufite umutima uremerewe, ibuka ko igicu kidahora mu kirere iteka. Izuba rirasubira rikagaragara. Niba waraguye, haguruka. Niba wararize, humura. Niba waratsinzwe, ongera ugerageze. Ubuzima bwawe bufite agaciro, inzozi zawe ziracyafite ubuzima. Ejo hawe hashobora kuba heza kuruta uyu munsi. Sukura roho, wuzuze umutima icyizere, maze ubuzima bwawe bubyara imbuto z'amahoro n'intsinzi.